Kuba yakwirukanwa kwa Morgan, ngira ngo mwabibonye neza cyane ukuntu Morgan byamurakaje kuba Nyambo yaragiye akavuga iby'amabanga y'urugo rwabo, akaba yaragiye akabibwira uriya munasi ariwe Makire. Mwarabibonye neza ukuntu Makire yaje akabiganirizaho Morgan, ariko Morgan mwabonye ukuntu byamurakaje, ndetse bikaba bivuyemo no kuba yakwirukana Nyambo hariya muri ruriya rugo. Ese muratekereza Nyambo ari buze kuba yaba hehe, ko tubonye ko ibibazo bibaye ibibazo? Reka mwongere mbahe ikaze kandi mbashimire mwebwe bakunzi bacu mudahwema kudukurikira. Ndagusaba niba ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu muri ibi biganiro. Iki ni ikiganiro gikurikira filime yacu, episode iba yabanje. Mu gihe tugitegereje indi rero, nibwo tuba tuganira kuri episode yabanje. Niyo mpamvu rero mbasaba kugira ngo mujye muri comment, mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibi bintu muri kubibona. Ese muratekereza biri kuba byaherera hehe? Muratekereza Nyambo ari buze kuba yagana he, ko twabonye ko uyu mukobwa ngo ni Niki yahise amwirukana, nawe akamubwira ati: "N'ubundi wambangamiraga, ubu ngubu ni njye na Morgan dusigaye muri uru rugo, weho genda uve muri runo rugo." Ngira ngo mwabonye ko Nyambo yanamusabye imbabazi, akamubwira ati: "Rwose wamfasha ukaba wansabira imbabazi, Morgan akaba yareka nkaguma ahangaha, wenda ko ibintu byose uzajya ushaka nzajya mbigukorera." Ariko mwabonye ko Niki yabyanze, akavuga ati: "Va ahangaha, kuko n'ubundi washatse guhangana nanjye, ariko ngo ndagira ngo nkwereke ko umuntu uhanganye nanjye atajya atsinda." Ese muratekereza ibi bintu bizabasha kuba byaherera hehe? Ibitekerezo byanyu ni ingenzi, kandi nimutakanze subscribe, ndagira ngo uyikande kugira ngo urubuga rw'abakunzi ba filime yacu rukomeze kugenda rutera imbere. Reka mbabwire ngo ciao ciao, naho ubutaha duhurire mu yindi episode ikurikira.